Nk'uko mubibona murabona ko ari abanyeshuri batsinze ibizamini bya leta bakaba mbere mu gihugu, bagatsinda ibizamini bya NESA ndetse bakaza guhabwa ibihembo birimo laputopu nziza. Ese ikibazo wakwibaza, ni wowe uzatwara iki gihembo cya laputopu nziza, ukajyanwa ahantu heza, ugatemberezwa, ukarya, ugasohokanwa ndetse ibintu urumva wowe uzabigeraho cyangwa se ni ibintu wamaze kwihebera ati imyaka maze yose nicaye ku ntebe y'ishuri mbishakisha byaranze reka nihebe. Ese wowe uracyizera yuko bishaka gukunda? Igisubizo ni yego, kuko ibi byose n'ababigezeho ntabwo baba bazi yuko bazabigeraho, ahubwo ni Imana ibibagezaho. Nta kindi usabwa rero ni ukwicara ugasenga, ugakora ibizamini bya leta neza utuje, kuko ari byo usabwe kugira ngo nawe uhabwe iriya laputopu nziza nshya y'umutuku ya HP, nk'umunyeshuri wagize amanota meza mu gihugu cy'u Rwanda. Ni ibintu rero nawe wageraho. Ndagushimiye kandi nkwifurije amahirwe masa kuri wowe uri gukora ibizamini bya leta mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatanu, bibiri na makumyabiri na gatandatu. Mukomeze muryoherwe ndetse munagire ibizamini byiza. Murakoze cyane.